Nduvuga ngo mu marira ya Yohana havemo ibintu bikomeye. Ahanga yumageze njambwira abakristo ngo Imana ikeneye amarira yacu. Abantu benshi muri iyi minsi bafite ibintu bibarizwa. Hari abarizwa n'ibiryo ku Mana bimye ibiryo, hari abarizwa n'ubukene, hari abarizwa n'inzara, hari abarizwa n'ukuraniye, ariko hari andi marira Imana dushakaho. Amarira ya Yohana ntabwo arizwaga n'ibyo. Ahubwo icyamurijije nibyo abonye muri kiriya gitabo bigiye kuba ku bantu, kandi abona kugira ngo abantu babikire nuko habone kubaburira kabere akabasobanura ibikirimo bagahungira kuri Yesu akabakiza. Zaburi nshya. Bakunzi ba Zaburi nshya, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Uyu munsi tugize umugisha nanone nkuko Imana imaze iminsi ibitukorera. Uyu munsi duhaye umukozi w'Imana, nagira ngo tumwakire atwibwire, hanyuma anatubwire amagenzi. Ni karibu. Turabasuhuje abakunzi ba Zaburi nshya mwese, abo muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye. Hanyuma amazina yanjye nitwa Jarik Ikingeneye, nkaba ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana bane. Hanyuma ndi umukozi w'Imana, ndi umubwiriza butumwa bwiza. Uko Imana mpamagaye mvuga ubutumwa bwiza hirya no hino, haba mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu. Ndibwira ko ari byo. Yego. Hanyuma uri umuvuga butumwa bwiza, ariko insengero zimaze igihe kinini zifunze. Noneho urimo urakora gute muri iyi minsi? Nibyo, insengero zimaze iminsi zifunzwe, ariko ijambo ry'Imana rivuga yuko urusengero rwayo ari twebwe. Iko Paul yandikiye abakorinto Rwanda ku rwa mbere 3:16 yaravuze ngo ntimuzi ko muri rusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba murimo. Ngo umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba. Kuko urwo rusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero nimwe. Rero nubwo zirasengero zafunzwe, ariko buriya zirangiyewe nzita inzu zisengerwamo ubwo insengero za original, ni twebwe rusengero rw'Imana. Niyo mpamvu tutigeze duhagarika rero kuvuga ubutumwa bwiza. Nubwo zirasengero zafunzwe, ariko aho kuvugira ubutumwa ho ni henshi. Naha ngaha dore ibyo twajemo kugira ngo abari hirya no hino bakomeze kumva ubutumwa bwiza. Muri icyo gihe cya lockdown, abantu birikondinga ngaha bakohererezanya utu audio byigisha babiteguye gutyo, wowe wakora gute muri kino gihe? N'ubundi ikoranabuhanga ni ryiza, nubwo harahurigiye n'ubundi rikaba ribi, ariko ku bagenzi bajya mu ijuru, ku bana b'Imana, iyo turikoreshereje neza rigira umumaro. Rero natwe nicyo kintu twakomeje gukora, n'ubundi ni record twakoreshaga tukohereza hirya no hino mu bihugu bitandukanye biciye ku macano y'abantu, kugira ngo ubutumwa bukomeze bugire kure. Ariko ni record twakoreshaga, kuko kuva mu rugo ntibyari byemewe, kuko twari turi mu rugo. Hanyuma abantu benshi bakuzi nk'umwigisha w'ibitabo bya Bibiliya cyane. Uyu munsi twakutumiye kugira ngo utuganirize, utwigishe ku gitabo cy'ibyahishuwe, ariko by'umwihariko turashaka igice cya 5. Nubwo rweramo hagati, ariko turashaka by'umwihariko igice cya 5, wenda ibindi tuzabipangira ikindi gihe, ariko ushaka kubona nagiye ubyigisha ahandi niba nabyo ubifite mbere y'uko tuzabigarukaho twebwe. Ariko twe ku gice cya 5 uyu munsi turi bwibande, niba n'ibindi ubifite wenda washaka kuzahita bikomerezaho wamwongeraho ari bubikure, ariko twebwe uyu munsi turashaka ko utwigisha ku gice cya 5 kibyahishuwe, tukarebaho turi bugisubikire niba turi bukirangize cyangwa se tuzagisubukura. Murakoze. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri Imana ibahe umugisha kuba mumbarije ikintu cyiza. Nk'uko nabibwiye, navuze ko amazina yanjye nitwa Ikingeneye Jarik, nkaba ndi umukozi w'Imana uvuga ubutumwa bwiza. Ariko ngo twari tuvuze twagiye dutanga ubutumwa dushingiye kuri rekodi, niyo twakoreshaga kugira ngo abantu bo kugumiraho ngo batumve ubutumwa bwiza.
tukaba rero nubundi byaratumye dutangiza umurongo wo gutambutsa ubutumwa bwiza navuga ngo ni channel yacu twashyizeho kuri YouTube yo channel ikaba yitwa Revelation Ministry cyane ndisobanura no kuvuga ngo Imana mamagere kuvuga ubutumwa bwiza kugisha ijambo ry'Imana mu bitabo byose byo muri Bibiliya ariko cyane umuhamagaro wanjye wose wubakiye ushingiye ku gitabo cy'ibyahishuwe abantu benshi nacyo banziho nubwo dutambutse n'izirigisha ariko kuko ari cyo kintu abantu baba bafite amatsiko kumva cyane icyo usanga ari cyo bakunda kumvugaho cyane ya twigisha igitabo cy'ibyahishuwe rero twagitangiye dutambutsa ku marikodi dushyiraho YouTube channel yacu ya Revelation Ministry hakaba hatambuka inyigisho z'ibyahishuwe ndibwira ko tugeze ku gice cya kane cy'ibyahishuwe rero tugiye kuganira kuko mu byukuri turabashimira ko mwaduhaye umwanya kugira ngo dutambutse inyigisho nkuko mudusabye ko twakugisha igice cya gatanu cy'ibyahishuwe ubwo abandi wende z'inyigisho za mbere bazisanga kuri channel yacu bakomeza kuzumva ndibwira ko tumaze igihe kinini cyane ameza ageze mu munane turi kwigisha kuva guce cyame kugira kucya kane rero ni mu buryo bwimbitse ku buryo umuntu yumva neza igitabo cy'ibyahishuwe akacyumva neza nta bintu byo gusigara uvuga ati ibintu ko ntabyumvishe n'ikice cya gatanu rero turashaka kukiga neza nk'uko mubidusabye tukakimbika ariko ku buryo buri muntu wese yumva agasobanukirwa ikice cya gatanu bikivugwamo ni ibiki ya hanyuma buri butaha hari igihe nzabaha n'ubuhamya kuko ibyo ni umuhamagaro wanjye nahamagawe Imana integeka ko icyo kintu ngoma kugikora kandi ni navuga ngo bo naho byubakiye mu gitabo cy'ibyahishuwe Imana iba umugisha cyane ya reka ngusengere noneho utangire Imana mu izina rya Yesu haleluya izina ryawe ni ryubahwe bwami bwawe buze by'umwihariko ahangaha turi kandi ukorera muri twebwe dusengeye umugaragu wawe kugira ngo umwuka wera mubeho cyane ubwo tuzi ko ari wowe twasigiwe uzadusobanurira byose dusabiye imitima y'abazabyumva yose kugira ngo Imana itunganyirize kugira ngo ijambo ryayo kandi iri jambo ribe urubuto rwiza rutewe mu mitima Imana yatunganyije kugira ngo rizere imbuto hamwe ijana n'ahandi ijana urakoze kumva gusenga kwacu bisabye Imana mu izina rya Yesu amen ya dushimiye Imana iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo cyane kubirebana n'igitabo cy'ibyahishuwe tukaba tugiye kuganira ku gice cya gatanu cy'ibyahishuwe hanyuma tuzavugamo ingingo nyinshi kuko icyo twifuza nuko abantu bamenya kandi bakanafashwa gufashwa egard kwezwa ntabwo ari ukumenya gusa kuko ubumenyi ni bwiza ariko tugakuramo no gukizwa iyo niyo ntego yacu hanyuma mu muhamagaro wanjye nuko Imana yafashe iki gitabo cyose cy'ibyahishuwe cyose igishyira mu mutwe wanjye ubu mfite ubuhamya bwinshi nuko umwuka ageza akakinyigisha turasoma mu byahishuwe cya gatanu murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 14 haratubwira ngo mbona niyicaye kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi mbona na marayika ukomeye abariza n'ijwi rirenga ati ninde ukwiriye kumbura icyo gitabo cyangwa kukireba nuko ndizwa nuko atabonetse ukwiriye kumbura icyo gitabo habe no kukireba umwe muri ba bakuru arambwira ati wirira dore intare y'umuryango wa Yuda igishyitsi cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso birindwi bigifatanyije umurongo wa gatandatu akavuga ngo nuko mbona hagati ya nebi na bya bizima bine no hagati y'abo bakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa kujya mu isi yose araza kura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kwicaye kuri ya nebi amaze kwenda icyo gitabo bya bizima bine n'abo bakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga n'izabya z'izahabu zuzuye imibavu ariyo masengesho y'abera nuko baririmba indirimbo nshya bati ni wo kwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyije kuko watambwe ugacungura Imana abo miryango yose
no mu moko yose no mu ndimi zose no mu mahanga yose ubacunguje amaraso yawe ukabahindurira imana yacu kwa mina batabye kandi bazima mwisi murongo wa 11 aravuga ngo ndareba numvije kurya abamareka benshi bagose ya nebe na bya bizima na babakuru mubare wabo wari inzovu inshuri inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza bavuga ijwi rirenga bati umwana w'intama watambwe n'ukwiregwa bwo butware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe 13 gatubwira ngo nuko nuva ibyaremwe byose byo mwijundo mwisi n'ikuzimu no munyanja n'ibirimo byose bivuga biti ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bibi byiceye ku ntebe n'ibyumwana w'intama iteka ryose byabizima birikiza biti amena babakuru bikubita hasi baramya ihoraho iteka ryose amen hanyuma tugiye kuganira kuri iki gitabo ariko navuga ngo hari ingingo tuzigama aricyo ariyo mpamvu numva bindimo cyane kugira ngo tugisobanukirwe ingingo ya mbere niyo ese Yohana avuze ko yabonye igitabo akibona mu kuboko kw'uburyo kw'Imana iki gitabo Yohana yabonye n'ikihe icya kabiri ese ko tubona ko mwijuru habonetse aprito haje marayika ukomeye akabariza ngo ninde waza kumura icyo gitabo hanyuma ngo mwijuru mu bizima akabura no mu bakuru no mwisi bakabura ni kuzimu hanyuma ngo akaza kubonde ku mwana w'intama uza kukibumbura uyu mwana w'intama ninde cyo ni cyakabiri icya gatatu ese iki gitabo yakibumbuye ryari yakibumbuye mbere yuko ava mwijuru aza mwisi cyangwa yakibumbuye amaze kuva mwisi asubiye mwijuru icya kane tuzigaho ni iki kibaza ngo ese byari biri muri iki gitabo byanditse imbere n'inyuma ni ibiki nibiki byari byanditse muri iki gitabo imbere n'inyuma so kuba cyanditse imbere n'inyuma ubundi bishatse kuvuga iki ese bikirimo ni ibiki ese bireba nde birareba twebwe abantu birareba umwana w'intama wakibumbuye ibyo bintu tuzabyigaho hanyuma icya mbere tujye guheraho nuko turabanza kuvuga ku mateka ya Yohana Yohana ni mwene nde bibiri tubwiye kare mwene Zebedayo avaga indi mwene witwa Yakobo amateka ya Yohana ni ugiye muri bibiri ubona ko umuntu umwe Yesu yakundaga Yohana yamukundaga cyane kubera iki yamukundaga cyane nuko Yohana yari umuntu ubana na Yesu kurenza abandi kuko bibitubwira yuko ahantu Yesu abaga yicaye ari gutanga diskuru ari gusobanura ubutumwa bwiza ari kwigisha Yohana akunda koze iteka ryose akamwegera ngo akamurambika umusaya mu gituza izindi ntwa zimuzengurutse Yohana w'iteka ryose akunda kumwegera akamurambika umusaya mu gituza Yesu uzi byose kuko birivuga ngo ntacyahishwa aza kwitegereza arebye mu mutima wa Yohana abona ntabwo abikora kubwo kwiyemera gushaka kwereka abagenzi be ko akunda kwegereza Yesu cyane abona ni urukundo ruturuka mu ndiba y'umutima we ngo bituma Yesu nawe amukunda cyane bitewe n'uko Yohana yagiye agira umutima kumva yakomeza kuba imbere Yesu cyane kurenza abandi Bibiliya yatubwira ngo mu bigishwa Yesu yakundaga Yohana we yamukundaga cyane bishatse kuvuga ngo Yesu arakunda ariko akanakunda cyane hari abakunda hari n'abakunda cyane bitewe n'ibihe byiza mwagiranye nuko mwabanye kandi tugiye no mu buzima busanzwe ibyo bibaho burya umuntu mukunda kubonana cyane kenshi umukunda cyane kurenza abandi n'ubwo n'abandi butabanze hanyuma bibiri tubwira ko umunsi umwe Yesu amaze gupfa akazuka ubutumwa bw'uko bwanditswe na Yohana 21 yasanze Simoni Petero na Yohana arangije abaza Simoni aramubaza ngo Simoni mwene Yona urusha abandi bose kunkunda aramubwira ati ndagukunda pe Yesu amuzi ishuri kabiri Simoni mwene Yona urusha abandi bose kunkunda arongera musubira mishuri kabiri ko amukunda amubaza ishuri gatatu Simoni mwene Yona urusha abandi bose kunkunda Simoni agira ikibazo ukuntu Yesu abimubaje sheshetu kandi azi ko azi byose azi neza ko ibyo ari kumubwira biri guturuka mu mutima we yibaza igituma Yesu uzi byose amubaje sheshetu
arangije ahita avuga ngo mwami ni wowe uziko ngukunda. Yesu aramubwira ati nicyo nashakaga kumenya ko ari wowe ubizi neza, ko kumenya ko kubizi neza ko ari jyewe wenyine, jyewe jyenyine Plito ubizi ko wonkunda. Kuko umutima w'umuntu rusha ibintu byose gushukana, ugira indwara ntiwizera gukira. Mu yandi magambo gweshe zivuga ngo hari igihe umuntu ashobora kwibwira ko akunda Imana ariko atayikunda. Niyo mpamvu Yesu yamubaje inshuro eshatu zose kugira ngo Petero amenye neza yuko, cyangwa se atekereze ko Yesu wenyine wamenye niba amukunda cyangwa atamukunda. Arangije amubwira ngo uragira abana b'intama zanjye ukiri umusore wari ikinyeza ukajya aho ushaka, ariko noneho rero ubu bagiye kujya aho gukinyeza kujyane aho bashaka. Bibiliya iravuga ngo ibyo bivuze yerekeza ku rupfu Yesu. Petero yagomba gupfira Yesu agiye kugenda. Ubwo twahereye mu mateka ya Yohana kugira ngo tubone uko twinjira mu gitabo cy'ibyahishuwe. Petero ahita abaza Yesu ngo none se mwigisha nshimye ko mbwiye ibyanjye Yohana we kuko bari bari kumwe umuvuze hiki. Yesu aramubwira ati Petero, Petero upfa iki na Yohana? Niba nshaka yuko Yohana agumaho kugeza ngarutse upfa iki nawe? Kuvuga ngo aha Yohana yahise ahabwa isezerano ry'uko Yesu azamugumaho, ry'uko Yohana azagumaho kugeza Yesu agarutse. Niyo mpamvu yamubwiye ngo niba ashaka ko Yohana agumaho kugeza ngarutse upfa iki nawe? Ikibazo twibaza ahangaha, ese koko Yohana aracyariho? Icya kabiri, ese Yesu yaba yaramugarutse nk'uko yavuze ngo niba nshaka yuko agumaho kugeza ngarutse upfa iki nawe? Icyo tugiye kwigaho. Iyo tugiye mu mateka y'itorero tubona akarengane k'intumwa, uburyo zatotejwe, uburyo bishwe urupfu n'agashinyaguro. Petero bamuca igihanga, baramucurika, nyuma bamuca igihanga, Pawulo bamuca igihanga i Roma muri stade ya Koloseyo n'izindi, mu buryo zagiye zipfa. Yakobo bamanuka gasonye ku rusenge Yerusalemu, ariko Yohana akomeza kubana n'isezerano rivuga ngo ugomba kugumaho kugeza ngarutse. Abandi barapfa ariko Yohana agumana isezerano rivuga ngo Yesu azamugarukaho atari yapfa. Nigeze gusoma gatabo kamwe kavuga ku mateka y'intumwa Yohana, ntago ari Bibiliya, ariko ako gatabo kasobanuraga akarengane kuri Yohana ku ngoma y'umwami w'abami Domitiyani. Domitiyani ni umwami w'abami wayoboye ku ngoma y'ubwami bw'Abaroma muri 180. Hanyuma yarasimbuye Nero. Domitiyani yasimbuye Nero akomereza akarengane ku ntumwa akomeza kwica. Niwe rero wafashe Yohana ngategeka ko bamufata, barangiza bakamushyira mu ngunguru y'amavuta. Yohana ako gatabo naragasomye ngo baramubwiye ngo urakora ibintu bine tukureke wigendere. Icya mbere uri akana izina ryitwa Yesu. Icya kabiri urarituka. Icya gatatu uraramya umwami w'abami w'Abaroma. Icya kane urapfukamira ibigirwamana by'Abaroma. Yohana avuga ngo naramumize, yivanze n'amaraso, yivanze n'umubiri, yivanze n'ubugingo, nta kintu gishobora gutuma Yesu avamo. Nabonye neza ye mu buzima bwanjye bwose, niki gishobora gutuma ndeka Yesu? Mana ishimwe cyane. Hanyuma rero baramubwira ngo tugiye kugushyira muri ingunguru y'amavuta. Arababwira ngo mwabanzamo umutwe, mwabanzamo amaguru, ariko Yesu ari muri jyewe nabonye neza mu buzima bwanjye bwose. Yohana ngo baramufashe baramucurika babanzamo umutwe, baramumanura birinda bigera ku ino ry'igikomwe, ariko amanuka n'isezerano mu ngunguru y'amavuta rivuga ngo niba ashaka ko Yohana agumaho kugeza ngarutse upfa iki nawe? Ngo yamanuka isano ivuga ngo Yesu azamugarukaho atari yapfa. Kandi yarageze mu zabukuru, ageze mu myaka 80, murumva yarashaje, amanuka mu ngunguru y'amavuta, ariko afite isezerano ko Yesu agomba kumugarukaho atari yapfa. Aha ngaho ngeze ngaho mpita mbwira abantu bose bazi ko bavuganye n'Imana, umuntu uzi ko wavuganye n'Imana atari abantu bakubwiye, kuko hari abantu bavuga ukagira ngo n'Imana ivuze ariko ari abantu. Benshi bibitse amasezerano y'abantu ariko atarayo Imana, ariko niba ariyo yavuze. Umurimbyi yaririmbye ngo na isi yahinduka nubwo n'ijuru ryavaho, uwizera azabona amasezerano. Iyi Imana yavuze irasohoza, keretse wavuye mu isezerano Imana guhaye. Iyo mvuze kuva mu isezerano mbavuze kuva mu byizerwa ugasubira mu bibi wahozemo kera. Yohana yamanukanye
n'isezerano bavuga ngo nzakugarukaho utari wapfa kandi yakomeje kuhamya Yesu ngamanuka mu ngura amavuta afite imyaka 80 uruhu rwose rw'ubusaza rurashya rushiraho yibirindurira mu ngunguru y'amavuta afite uruhu rumeze nk'urw'umwana umaze amezi 6 avutse murebe namwe umuntu w'umusaza warugize imyaka 80 witagira uruhu rw'umwana w'uruhinja Domitian n'ingabo ze ngo babibone arikanga aravuga ati ntabwo bibaho uyu ni umuntu ni daimoni kini igiki mumvanire hano mujyana ipatimo mujye kuje ipatimo amateka tubwira ko ipatimo cyari kirwa cyari mu nyanja cyari cyarateguwe n'ubwami bw'abaroma kandi iki kirwa kikaba ari kirwa cyajyanwagaho abantu bose bandaniranye ku ngoma y'ubwami bw'abaroma bakajya gufungirwayo ntago ari handi bavuga ngo najyaga numva kera nabyumvaga nkiri umwana ngo nikirwa ngo kirimo ngo ishyamba ngo ibiti byishi ngo harimo imibu myinshi ngo inyamaswa z'inkazi ngo ibiki ngo hari naho najyaga numva ngo Yohana ngo baraje ngo bagiye ngo bamujyanye ngo ngageze ngo inyamaswa zamurye ngo bamujyana ngo bamuciye igihanga ni ibintu byishi numva besho bivuga ariko iyo ugiye mu mateka ugacukumura mu mateka agaragaza ko iki cyarekirwa cyari mu nyanja yitwa Egea cyangwa se Egea hanyuma iki kirwa kikaba cyari cyaragenewe cyarateguwe n'ubwami bw'abaroma gushyiraho gufungirayo abantu banariranye mu ngoma y'ubwami bw'abaroma bakajya gukora imirimo simbura gifungo kikaba cyari kirwa cyacukurwagamo amabuye y'agaciro kuvuga ngo bajyaga gukora imirimo simbura gifungo bacukurayo ari ya mabuye y'agaciro Yohana ajyanwe nk'imbohe yananiranye ku ngoma y'ubwami bwa Roma ajya gukora imirimo simbura gifungo mu gihano yari arimo hanyuma rero nyuma yaho igihe kiza kugera aragarurwa kuko nibyo mvuga ngo hari abantu ntegeka numva ngo Yesu amusanga ngo yari ikase ngo akajya yandikishe ngo kutubabi ngo amaraso yakayandikisha kutubabi ngo twa tubabi ngo hacagamo umugezi ngo akadushyiramo ngo tukagenda tukagira muri Efeso ngo kadufata ngayo magambo yose Yohana yarafunzwe arafungurwa agarurwa muri Efeso ajyana ubutumwa yahawe n'Imana hanyuma Yohana ajyanwe ipatimo ari umuntu ugiye gufungwa agezeyo ajyana icyubahiro cy'ubwiza yaherewe mu ngungura amavuta nuko ngo amasezerano Imana iduhaye ajya dugaruraho ubwiza bw'Imana icya kabiri akaduhesha n'icyubahiro Yohana agiye afite icyubahiro cy'ubwiza yahawe na Yesu ageze ipatimo izindi mbohe ngo ziramureba zibona ubwiza afite zibona icyubahiro afite zibona ko adakwiriye gucukura ngo akwiye kuziyobora zimuha umwanya ngo ajye aziyobora kumbe Imana iragira ngo imuha umwanya wo gusenga wo gufata ibihe byo gusenga Yohana ngo atangira gufata ibihe byo gusenga akabohereza aho bajya gukora gucukura amabuye ubundi yarangiza akajya imbere y'Imana agasenga umunsi umwe ari gusenga niho isezerano Yesu yabwiye Yohana kazamugaruka hatari yapfa ryasohoreye niba ngo ryasohoreye ku kirwa cy'ipatimo umunsi umwe arimo arasenga rero ngarimo gusenga iyo dusomye igitabo cy'ibyahishu cye cya mbere umurongo uhera ku murongo wa 9 Yohana niwe atangiye kuvuga ubutumwa yahawe yaravuze ngo jewe Yohana mwene so musangi amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu nari ku kirwa cyitwa Patimo bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu ngo ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka nuko ngo uyu munsi w'umwami wacu Yohana yavuze ni umunsi yari yagiye gusenga ari imbere y'Imana nubwo tugiye mu mateka ya Bibiliya umunsi w'umwami wacu ni kuwa mbere misirindwe dimashi ku cyumweru sande nuko ngo Yohana yagiye imbere y'Imana ari ku cyumweru ariko ajya yari mu mwuka ntabwo agiye muri mu mubiri Impamvu yavuze ngo ku munsi umwami wacu nari ndi hehe nari mu mwuka hanyuma ngo yumve ijwi rero tutahise tuvuga ibintu byinshi kugira ngo tugende twitonze ni ukuvuga ngo Yesu agaruka kuri Yohana yamwiyeretse bitandukanye n'uko yari amuzi mbere yari amuzi nka Yesu mwene Yozefu wabyawe na Mariya yongera kumubonaho gato amaze kuzuka bamubona aca mu bikuta akaza akavugana nabo mu minsi 40 yamaze ariko Yesu agiye kumugarukaho yagarukanye icyubahiro yahoranye isi itararemwa ubwiza bwose yarafite akiri mu ijuru nibwo yaje kwiyerekeraho Yohana
ni nayo mpamvu Yohana yamuvuga uhere ku murongo wa 14 w'ice cyambe cy'ibyashuwe yahise avuga ibintu birindwi bigaragaza icyubahiro cya Yesu kugira ngo amugaragaze ko atari wa wundi wa rusanzwe uzwi wa wundi bari bamenyere birwaraga bagendana yambaye rugabire basangira ibyo kurya ashaka kugaragaza ikintu Yesu afite icyubahiro gikomeye icyambere yamuvuzeho yaravuze ngo umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwo bw'intama bwera cyangwa nk'urubura cyangwa se shereji icya kabiri aravanga amaso yasaga n'ibirimo by'umuriro icya gatatu aravanga ibirenge bye byasaga n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda icya kane aravanga ngo ijwi rye ryari meze nk'iry'amazi menshi asuma icya gatanu aravanga ngo ibirenge bye byasaga n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda icya gatatu aravuga ngo mu kanwa ke havamo inkoti cyaye ifite ubugi impande zombi icya kandi ngo bavanga mu maso he hari hameze nk'izubiyo ricyaye. Ukuvuga ngo aha Yohana ashatse kugaragaza icyubahiro Yesu afite n'ubwiza afite. Sibyo mukozi w'Imana. Hanyuma twihuse nandi gushaka gusobanura ku mateka gato ya Yohana, intumwa Yohana ari we wanditse igitabo cy'ibyahishuwe niwe wanditse inzandiko eshatu ni wanditse ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ni Yohana intumwa ya Yesu twatu kuvuga ku mateka ye Yohana mwene Zebedayo yavaga indimwe n'uwitwa Yakobo reka twinjire no ku gice cya gatanu kuko ari cyo twagendere kugira ngo tukivugeho Yohana yeretswe byinshi ahabwa ubutumwa bw'amatora arindwi igice cya kandi ajyanwa mu ijuru kwereka intebe y'ubwami n'ibigize hanyuma igice cya gatanu nuko yabonanye igitabo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana yicaye ku ntebe abona ifite igitabo mu kuboko kw'iburyo twavuze ko iki gitabo turakigaho ibintu bigeze kuri bindi icyambere twavuze ko icyambere iki gitabo se ni ikihe icyakabiri ibikirimo bikigize byarebaga ndi ese ni twebwe cyangwa ni Yesu icya gatatu umwana w'intama wakibumbuye nindi icyo cyo ndira ngo buri wese umwana w'intama aramwumva ni Yesu ubwo ni Yesu wakibumbuye icya kane ese yakibumbuye agiye kuva mu isi ajya mu ijuru cyangwa yaravuye mu ijuru aza mu isi ibyo ni byo bintu bine tugiye kwiga kuri iki gitabo icyambere nuko iki gitabo ibyari bikirimo byarebaga twebwe ntabwo byarebaga Yesu hari abantu bajye bavanga ibi bintu byari bikirimo byarebaga Yesu urabyumva uti ababivuga gutyo byaterwa hari ashaka kuba ariko batabyize cyangwa se baragigishijwe nabo gutyo ariko cyakabi bashobora kuba batanazi ibyo ari byo nabwo byaba impamvu yo kuvuga ko babivuga gutyo so ni ukuvuga ngo hari abantu bajya bavuga ko iki gitabo ibyari bikirimo byarebaga Yesu ngo hari harimo kuriya gukubitwa kuvumwa gucirwa amacandwe zirankoni bamukubise kuriya yabambwe ku musaraba ikamba ry'amahwa icumu ryo muravu yatewe harimo n'urupfu hakaba abandi bavuga ko ibyari bikirimo byarebaga abatuye isi ushyize mu itoro rya Kristo mu buryo bwumvikana bwa nyabwo butari teoloji ahubwo bibiliya ubwabyo yo yirabigaragaza neza n'abivuga nduvuga ngo ikintu tugiye kwanza kwerekana anga ese iki gitabo Yesu ibyari bikirimo byarebaga Yesu cyangwa nitwe byarebaga none se bibiliya hari kibivugaho tureke kwenda kwinjira mu mateka nkaho twari turimo bibiliya yibivugaho ko ibikirimo ari two bireba kino gice cya gatanu tumaze gusoma nubundi cyo kirabyivugira neza kikabigaragaza ijana ku ijana reka dusubire mu gatuya wumve haratubwiye ngo mbonani yicaye kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi mbona na marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso birindwi bigifatanyije
ngo nihagira uwo mwijuru cyangwa uwo mwisi cyangwa ikuzimu rwo ngo mwijuru ni ibizima na bakuru na bamarayika mwisi na abantu bahatuye arongera vuga ngo cyangwa ikuzimu ikuzimu ntabwo ari abadayimoni ahubwo ikuzimu nabera bari barapfuye bose basinziriye bapfuye mbere yuko Yesu aza mwisi naho habuze umuntu numwe wagira ubushobozi bwo kujya kubumbura kirya gitabo kimwe ko kwimana none aravuga ngo mwijuru nta numwe mwisi nta numwe ikuzimu nta numwe Yohana avuga ngo nuko ndizwa cyane nuko atabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo ngo habe no kukireba ruko ngo mu marira Yohana havuyemo ibintu bikomeye ahanga yumageze njambwira abakristo ngo Imana ikeneye amarira yacu abantu benshi muri iyi minsi bafite ibintu bibarizwa harabarizwa n'ibiryo ku Imana bimye ibiryo harabarizwa n'ubukene harabarizwa n'inzara harabarizwa n'ukuraniye ariko harandi marira Imana dushakaho amarira Yohana ntabwo arizwaga nibyo ahubwo icyamurijije nibyo abonye muri kirya gitabo bigiye kuba ku bantu kandi abona kugira ngo abantu babikire nuko habone kubaburira kabere akabasobanura ibikirimo bagahungira kuri Yesu akabakiza utaraja kure nagira ngo ugaruke inyuma gato kugira ngo abantu bacyumve yabuze uwakibumbura mu ijuru mwisi ni kuzimu ariko iryo jambi kuzimu mu kinyarwanda bibiliya y'ikinyarwanda akoresheje ikuzimu kandi kuzima nyumvire yacu itubira ko satana abana badayimoni hanyuma ushyikiramo abera nagira ngo rero mbisongere abantu bataza gutekereza ko bibira y'icyongereza ikoresha munsi y'isi ubundi underworld ntabaga ari kuzimu hari ya satana aba ahubwo nyine ni nk'uwavuga ngo mu butaka munsi yabuno butaka niyo translation yakozwe ariko mu kinyarwanda mu guhindura bahita baryita kuzimu kuko sinzi ko wenda abanza baravuze ijambo risobanuye neza kari munsi y'ubutaka mu yandi magambo ni mu bituro by'abera bari bashatse kuvuga umuntu ataza gutatekereza ati se wowe kwiso ubivanye he kuba wisi uvuga ngo kuzimo hari yabera kandi tuzi ko hari yo satani nagira ngo nako kana abantu atagasigarana nabi ya Imana guha umugisha kubwo kutwunganira no kuvuga ngo niyo tugiye gusoma bibiliya tukayigendamo hose abantu bose bagiye bapfa bagashyingurwa birivuga ko ari kuzimu waga bashyinguwe ikuzimu ni mu butaka ariko akabona ni kuzimu kwa satani hanyuma rero bibiri tubwira ko mbere ya Yesu mbere yuko Yesu aza mu isi abantu bose bapfaga babaga bari mu maboko ya satani kuko nta n'ibyiringiro byo kuzuka bari bafite niyo mpamvu Sawuli yagiye gushikisha Samweli uriya mushitsikazi aramushika birakunda impamvu nuko nyine Samweli ari mu maboko ya satani none umukozi wa satani aramushitsa aramuzana kuko birakunda ariko ubu nta burenganzira na bumwe haba umushitsikazi haba umuruzi haba umupfumu yabona bwo kuba yashika umuntu wapfuye yizera Kristo akijijwe neza by'ukuri ngo abe yamushika agaruke kuko bitubwira mutunguzi ko rwanditswe na Matayo 27:51 mu bitangaza bintu byabayeho Yesu amaze gupfa igitangaza cya gatanu yatubwira ngo intumbi nyinshi z'abera bari basinzira mu gitaka zarazuwe icya gatandatu ngo bava mu bituro icya karindwi ngo Yesu amaze kuzuka ngo banyurane we mu murwa ariko bajyana aho bita muri paradizo paradizo iyo usomye mu tubwizwa rwanditswe na Luka icya 15:26 16:20 tubwizwa rwanditswe na Luka 16:20 iyi paradizo igereranywa no mu gituza cya Abraham Yesu amaze kuzuka yazukanye na bari abera bose baba barapfuye bari bashyinguwe bari munsi y'ubutaka ikuzimu ariko bari no mu moko ya satani kuko nta byinyo by'umuzuko wari uhari hanyuma arabatambukana baca mu Yerusalemu bihishura abantu benshi ngo ari kubajyana mu gituza cya Aburahamu ariho hitwa muri paradizo yari yabwiye cya gisambo ku musaraba arakibwira ngo uyu munsi nge nawe turi bubane muri paradizo uyu munsi rero itoro rya Kristo abantu bose bapfuye bizera Kristo by'ukuri ntabwo bagikuzimu bajya muri paradizo aho niho imyuka yabera yabakiranutsi yose ijya akaba ari naho ku muzuko nubundi bazambikirwa imibiri mishya nubwo bari muri bira bituro ariko imyuka yabo hari ahantu ijya hitwa muri paradizo hagiranirwa no mu gituza cya Abrahamu aho niho nubundi bazambikirwa imibiri mishya bakazuka ya ndibaza ko aka kantu k'ikuzimu karasobanutse hanyuma noneho Yohana
aha yararize nandi gusobanura ukuntu amarira yo handi yatuviriyemo ikintu gikomeye yararize kandi byo yivuze ngo nuko ndizwa cyane ni cyane ntaga ari gake bikuvuga ngo yivuze cyane ni cyane Yohana yararize arongera ararira arizwa niki nibyo abonye muri kirya gitabo hakaba babuze umuntu umwe wabasha kukibumbura none dukomeje umurongo gatatu twashaka kubanza gusobanura ko iki gice cya gatanu ko hisobanura kagaragaza neza yuko mu byukuri iki gitabo byari bikirimo Plato Yesu akibumbura atakibumbuye ava mu ijuru aza mu isi ahubwo yakibumbuye amaze kuva mu isi asubiye hehe mu ijuru icyo nicyo turimo gushaka kureba ese iki gitabo Yesu yakibumbuye ava mu ijuru aza mu isi harimo na ya mibabaro yaraje guhura nayo kuko bavuga byari birimo cyangwa yakibumbuye amaze kuva mu isi asubiye mu ijuru none umurongo gatatu uratubwira ngo nuko mbona hagati ya nebe na bya bizima bine no hagati y'abakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe aha urumva batangiye guhishura gatoya ko Yesu yamaze gutambwa usa n'uwatambwe ngo afite amahembe arindwi ibi tuzabyigaho aya mahembe arindwi Yesu yarafite asobanura iki ngo n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'Imana ituma kujya mu isi yose ibi byose Imana idufasha tuzabisobanura hanyuma ngo araza kura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kuyicaye kuri ya ntebe umurongo wa munani haravuga ngo amaze kwenda icyo gitabo bya bizima bine na babakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga n'inzabya ziza habo zuzuye imibavu ariyo masengesho yabera umva indirimbo baririmbye nuko baririmba indirimbo nshya bati ni wowe ukwiriye kwenda igitabo umva rero bagiye kubihana kuko watambwe ugacungurira Imana cyo ni cyakabiri abo mu miryango yose no mu moko yose no mu ndimi zose no mu mahanga yose icyagatatu ubacunguje amaraso yawe ukabahindurira Imana yacu kuba bami n'abatambyi kandi bazima mu isi noneho bagiye kongera babihamye mu bisingizo birindwi bahora bamusingiza umurongo wa 11 haravuga ngo ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya nebe na babakuru na bya bizima umubare wabo wari inzovu n'ibihumbi 10 n'uyu bavuze ngo inzovu ubwo ni ibihumbi 10 inshuro ibihumbi 10 wamenye umubare aruhe kuvuga ngo mu ijoro y'abamarayika benshi cyane yaravuze ngo umubare wabo wari inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza no kuvuga ngo inzovu ni ibihumbi 10 agahumbi ni ibihumbi 100 agahumbagiza ni miliyoni noneho Yohana yabonye abamarayika mu ijuru ibihumbi 10 inshuro ibihumbi 10 agahumbi n'agahumbagiza uwamenye umubare nuko Imana ifite abamarayika benshi kandi no gitangaje nuko biruva ngo Satani yirukanwaga mu ijuru ngo yamanukanye kimwe cya gatatu cyabo bamarayika ibyo nibyo duhanganye nabyo bihano mwiza none umurongo wa 12 haravuga ngo bavuga ijwi rirenga bati umva kuri bagiye kubihamya noneho neza umwana w'intama watambwe ni ukwiriye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe aha batweretse ko iki gitabo Yesu yakibumbuye amaze kuva mu isi asubiye hehe mu ijuru ntago yakibumbuye ajya kuva mu ijuru aza mu isi icyo ni cyambere icya kabiri ese byari bikirimo byarebaga Yesu cyangwa nitwe byarebaga ibyari bikirimo ntabwo byarebaga Yesu kuko tubonye ko yakibumbuye ahubwo amaze kuva mu isi asubiye mu ijuru ntabwo ari ya mibabaro si ya maganya agomba guhana ese zankundi hoya ahubwo ibyari bikirimo byarebaga abatuye isi bikaza bikagera ku itoro rya Kristo ndatanga urugero reka mvuge nibuza nk'ibintu bigeze nko muri bitandatu byari biri muri kiriya gitabo byarebaga abatuye isi icya mbere iki gitabo cyari cyuzuyemo amaganya icya kabiri amarira icya gatatu gutaka icya kane ibyago icya gatanu amakuba icya gatandatu kwiheba n'ibindi byinshi ibi ni bimwe mu byari biri muri kiriya gitabo byarebaga twebwe aho ushobora kwibaza ngo none se niba byari bikirimo bitureba guti icya kabiri iki gitabo twavuze ngo ni ikihe se ni iki gitabo ni iki
ngo ntago twavuga ngo ni iki gitabo gisanzwe kuko birivuga ngo Yesu yaje akura mu kuboko kw'iburyo kw'Imana aha bashatse kutwereka ngo Imana niyo izi ibintu byose iza mateka izi byanonaha izi nibyigiye kizaza noneho kuko Imana yari izi bigiye kutubaho bikomeye bibi biratuvuze nibi tutavuze yari irimo gushaka ufite ubushobozi bwo kuza kumena amabanga ifite abantu batazi deja yari maze gutanga umwana wayo Yesu kugira ngo abamwizera bose badahura nayo makuba nizo ntambara satana yateguriye abatuye isi noneho abantu twe ntabyo twari tuzi hari mu gicuku Imana niyo niza amabanga yose ya satani ikabiza ibyizi dushakaho ikabiza n'ibibi satana dushakaho noneho iri gushaka waza ngabashe gufata ayo mabanga yayo ayamenera abatuye isi ababwira ibyiza Imana ibashakaho hanyuma bereka n'ibi satana bashakaho hanyuma kandi abereke ko wari waje kubacungura uri mwisi wabacunguye agapfa akazuka kugira ngo bamwizere Imana ibarokore ayo makuba ayo maganya uko gutaka ibyago amarira ibarokore bizeye uwo mwana niyo mpamvu Yohana yabonye ibiri muri cya gitabo abona ni ibintu byibanga bisaba kunyanga abantu bimenye bizera umwana wayo waruvuye mwisi umaze gupfa abona none nta ubonetse waza kutumenera ayo mabanga ngo tuyashurirwe hanyuma duhunge satani duhungira kuwiteka araturikararira Yesu rero niwe wenyine wabonetse wabashije kumena ababanga y'Imana kubera iki nuko ari nawe wari wamaze gupfira abantu newe ugomba kubabwira n'ibyiza Imana ibakeneyeho no kubabwira n'ibibi satani abagambiriyeho niyo mpamvu rero wenyine kuko yaramaze gupfa azutse niwe wenyine wagiye kubasha gufata ngo kiragi gitabo kugira ngo aze gutumira amabanga kuko ni Imana idufashe tugakomeza icyo cya gatandatu uzabona ko Yesu atangiye kumena ibimenyetso ya kiriya gitabo yarimo aragaragaza bya bintu bibi satani yaratugambiriyeho adushaka kugira ngo tubimenye twizere umwana w'Imana hanyuma dukizwe iyo mibabaro kuko ngo yamenye ikimenyetso cya mbere haze furashi y'umweru icya kabiri haze itukura cyane icya gatatu hazi y'umukara icya kane hazi itarigajutse ngo icya gatanu ngabura munsi y'icane imyuka y'abishwa bahuje ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga batakanijwe irenga bati ayi mwami wera ukuri uzagize kudaca amateka no kudahora bari mwisohera amaraso yacu ngo umuntu wese muri bahabwa igishura kera babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka kugeza ubwo umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkabo uzuzurira aha ngaha Yesu kugenda amena ikimenyetso ishaka kwerekana imigambi Imana dufiteho ndetse n'ibigambi satana dufite kugira ngo twizere tumwize aturokore izo ntambara icyambere twasobanuraga ni iki iki gitabo Yesu akibumbura yakibumbuye amaze kuva mu isi asuye mu ijuru cyangwa yaramaze kuva mu ijuru aza mu isi icya kabiri ibyare bikirimo byarebaga abantu cyangwa byarebaga Yesu tubonye ko byarebaga abantu icya gatatu nuko iki gitabo ni amateka ni ibintu byose Imana izi yashakaga uwo yabiha kugira ngo aze kutumenera ayo mabanga tuyahishurirwe tumenye umugambi ufitiye itorero tumenye n'umugambi satana afitiye abatuye isi hanyuma twizere umwana wayo aturokore iyo mibabaro yose ikindi twavuze ko turi busobanureho ni iki ngiki ane byo ngiye kwinjiramo neza iyi mibabaro twagombaga guhura nayo kandi n'uyu munsi abantu ntibarizera umwana w'Imana kuko iyo mibabaro yirahari nituramuka tugize ku gice cya gatandatu turi kwiga bira bimenyetso tuzabonamo byinshi biri kudusohoraho muri iyi minsi kandi Yesu yabitanze ari ukugira ngo tubisome tubihishurirwe niturangiza tumwizere aturokore iyo mibabaro basi niba hari n'umuntu upfuye agendeye muri ibyo bintu agende yizeye azabona ubugingo buhoraho ariko kugeza n'uyu munsi nubu abantu ntago barezera ijambo ry'Imana nubu abantu ntibaremera ubutumwa bwiza buravugwa ku isi yose amaradiyo aravuga amateleviziyo noneho YouTube yo abavuga ubutumwa buzo hari benshi cyane
ubutumwa buravugwa ariko abantu kwizera byabananiye kandi icyo kintu cyarijije Yohana icyamurijije nuko iriya mibabaro yabonye habuze waza kwitumenyesha ngo duhungire kuri Yesu ariko Yesu wari umaze kunesha ajya gupfa yabwiye intumwa zirababwira ngo nahawe gutwara mu ijuru ndetse no mu isi anababwira ngo muhumure nanesheje isi ngo Yesu yanesheje isi mbere y'uko ayivamo niyo mpamvu iri jambo ryumvikaniye mu ijuru ngo dore umwana w'intama igiti cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabame n'imetso bintu bigifatanyije Yesu ni wenyine wari umaze kunesha urupfu wari umaze kunesha icyaha ni wagomba kujya mu kuko kw'Imana akabasha kumena amabanga yose Imana ifite akayamenera abatuye isi noneho tugarutse gato ruko ngo ibintu byose biri muri iki gitabo birareba abatuye isi bikareba n'itorero rya Kristo ariko kubwo kwizera umwana w'Imana Satani arabeshya nake zatugira mu izina rya Yesu haleluya amen ukoze w'Imana urabivugaho iki wowe ngibyo Kristo yari akwiriye kubumbura kiriya gitabo cya mbere itorero n'irye kandi Yohana mu gice cya mbere yirekwa yahamagawe abwirwa ngo ngwino nkwereke ibigiye kubaho vuba kandi wihute kumenyesha imbata zanjye bivuze ngo byari bikwiriye ko rwose Kristo afata ahazaza hari imbere ategereje itorero akamenera itorero ibanga kugira ngo nibabona ibibagerageza n'ibibagora batazakuka imitima nkaho Kristo yabataye ahubwo babe bazi ibigiri imbere byose n'umugambi niyo mpamvu zirafarashize kurikirana kuriya iyo y'umweru wenda ntago tugiye twinjira mu busobanuro kuko turajya mu gice cya gatandatu bizagenda gute ni mumara kumva ubutumwa bwiza bizagenda bizakurikirana gute bizakurikirana gute ni nayo mpamvu izo farashize amere zirangiye tubona barirenganye abatotejwe bahorwa Imana bari gicaniro ibintu bisa gutyo bya bikwire rero ko Kristo icyo gicaniro mbere yuko tubonamo abahowe Imana dukwiye kubanza kubimenya mbere ngo tuzahagarare dushikamye niyo bya impamvu zo gupfa ariko dupfe tudataye kwizera kwacu bisakoze ya ibyo ni ukuri twongeye tubibutsa ibintu turimo kwiga muri iki cyakane cya gatanu kibyahishuwe twavuze ko ari ibintu bine kugira ngo abantu bazaza basoma iki gice bajye bacyumva cyane na nabahimbyi bacu b'indirimbo bahimba bahimbe uko bibiri bivuga icya mbere nuko iki gitabo Yohana yabonanye mu kuko kw'Imana ibyari bikirimo byarebaga abantu ntibyarebaga Yesu icyo ni cya mbere cya kabiri nuko Yesu igitabo kibumbura yakibumbuye amaze kuva mu isi asubiye mu ijuru ntago ari igihe yari agiye kuva mu ijuru aza mu isi icya gatatu niki ari nacyo navuga ngo nari ntaravugaho neza iki kibaza ngo kuki aya magambo cyangwa se ibi byari bifatanye kino gitabo cyari cyanditse imbere ndetse n'inyuma kuba cyanditse imbere bishatse kuvuga iki no kuba cyanditse inyuma bishatse kuvuga iki no kuvuga ngo kwandikwa imbere nuko ryari ibanga ry'Imana ni byari bihishwe biri mu mutima w'Imana twe tutazi kuba yarakibonye n'inyuma byanditse nuko byari kimenyetso mu buryo bw'isembori yuko bigomba no kumenyeshwa abantu bakabimenya ni mpamvu cyari cyanditswe imbere ndetse n'inyuma imbere ni mu mabanga y'Imana inyuma nuko twese tugomba kumenya ibikirimo noneho ni ukuvuga ngo imibabaro yari ibyari bicyanditsemo ni imibabaro yarirebaga abatuye isi ni ibyago ni amakuba ni amarira ni amaganya ni ugutaka ibyo byose byagomba guca mu batuye isi ariko Imana iri gushaka ngo ninde waza kumena aya mabanga akayamenera abatuye isi bagahungira ku mwana wanjye umaze gupfa no kuzuka bakamwizera akabarokora iyo mibabaro icya kabiri niyo baramuka bapfuye baguye muri iyo mibabaro bakazahabwa ubugingo buhoraho icya gatatu cya kiri muri kiriya gitabo nuko hari harimo amateka yose ibireba itorero ibyo byose itorero riracamo mu isi byose
byari biri muri kira gitabo none ahantu tugiye kwiga cyane ndumva utunurangije tugiye kwiga ku murongo wa gatandatu umurongo wa gatandatu aho Yohana yavuze ngo nuko mbona hagati yane bina bya bizima bine no hagati y'ababakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa kujya mu isi yose tushaka kwiga kuri ibi bintu bibiri aya mahembe arindwi Yohana yabonye kuri Yesu kumwana w'intama uvuzwa none Yesu icya kabiri aya maso arindwi Yohana yabonye ese Imana kugira ngo yerekane Yesu muri ubu buryo tuzi ko Yohana yaramaze kurirarizwa nuko atabonetse kureko muri iki gitabo Yesu agahita aboneka ameze nk'umwana w'intama watambwe afite amahembe arindwi aya maso aya mahembe arindwi Imana gwarashatse yarishatse kugwishurira Yohana iki cyangwa sitore muri rusange kuko ibyo Yohana yeretswe nibyo yatwerekirwaga ni navuga ngo mu buryo bw'ikimenyetso Yesu Imana ishaka kugira ngo duwishurire iki kuri ibi bintu kuba Yesu agaragaye afite amahembe arindwi icya kabiri aya maso arindwi nayo Yohana yasabona kuri Yesu kuko ikintu dukwiye kwigaho ni iki nuko ba Yohana ibyo bintu yarabivuze kubivuga gusa nuko ari cyo yashatse kumvikanisha iyo tabivuga ntago twakabyinjiyemo ariko Yohana yavuze ngo yarafite amaso arindwi n'amahembe arindwi kuki yabivuze ubwo hari cyo yashatse kubwira abicyo gihe kuko nkubwo tugiye kwinjira mu mateka buri gitabo cy'ibyashuro n'impamvu n'uyu munsi abantu bagisoma bakavuga ngo hari weje ubundi meretse kumva ngo ni byayishwe ngaho umuntu agari byayishuwe ngo ni byayishwe ngo ni byahishwe ngo biri mu byayishuwe ariko ntabwo mbyemera igitabo cy'ibyayishuwe nyine ni byayishuwe kuko ngo twara bihishuriwe ahubwo nduko uzasanga hari amaterime agarukamo cyane yo muri biriya bihe by'Abisiraheli ku buryo bo icyo gihe babibwirwa babaga babyumva urumva ni mu kinyejana cya mbere none turi mu kinyejana cya 2021 tekereza nawe terime yakoreshwa muri Israel muri cyo kinyejana uyu munsi kwa tukifite muri Bibiliya ni mpamvu hari ibyo usoma kumva ntubyumva ariko abicyo gihe bo Yohana bibabwira babaga babyumva nibavuze ngo afite amahembe arindwi bahise basobanukirwa ngo aya mahembe arindwi yese afite amahembe arindwi ubwo bahise bamenya iyo message Imana ishatse kubaho icya kabiri afite amaso arindwi nabwo bahise bamenya iyo message ariko twebwe ubu ushobora gusoma ntubyumve bisaba gusasengura no kwinjira ukabana n'Imana ugasoma ugasengura nibwo ibintu byumva niba tugiye kwigarira ibintu Yohana avuze ko uyu mwana w'intama yari afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ibi bishatse kuvuga iki urabyumva ute mukozi w'Imana mbere yuko tugera cyangwa tuvuga kuri ayo mahembe arindwi n'amaso arindwi hari akandi kantu ngira mvuga tutakasimbutse umwana w'intama usa n'uwatambwe bivuze ko kuba ari umwana w'intama ni kimwe ariko icya kabiri arasa n'uwatambwe bivuze ngo yamubonanye uruguma kuko uwatambwe gutambwa ntabwo ari kumutera ngo amushyire hariya bamutereke hariya ahubwo nyine yabaga yarishwe afite uruguma ku bantu batize wenda ibyo by'ibitambo n'ubyo byagendaga ntabwo ashobora kumva umwana w'intama usa n'uwatambwe yagira ngo ni nka kuno Hana yafashe Samweli akamuzana ishiro akamuhasiga akavuga tubwo nawe yamutambye ntabwo ari byo ahubwo nyine yabonye intama ifite igikomere cyangwa uruguma rugaragara ko nyine byakozwe kugira ngo itambwe ibi gitambo yicwe mu yandi magambo nicyo kintu cya mbere naheraho mvuga hanyuma icya kabiri amaso arindwi n'ubusanzwe ni ovasini ni kwa kubona byose kw'Imana ubwabyo mu mvugo imwe ariko icya kabiri bibiri bwagiye igisobanura neza kwa ngo ni imyuka irindwi y'Imana itumwa mu yandi magambo ni imvugo imwe ivuga umwuka wera usanzwe atumwa ku itorero kuko ntabwo hoherezwa imyuka irindwi ahubwo nuko uwo mubare karindwi
ni umubare Imana ikunda gukoresha cyane wenda kereka twinjiye muri profesi numerique donc icyo imibare isobanura mu buhanuzi hanyuma nanye nakusigira ikindi no kugira ngo wonganire n'ibindi ya nuvuga ngo icyo dukomerejeho nuko ba Yohana yaravuze ko abonye umwana w'intama afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ibyo byo tugiye kwiga gusa n'uwatambwe bigendanye no kubambwa ko nubwo ndiyo mpamvu hasi bavuga ngo byabizima bine nabo bakuru 24 ngo bikubise imbere umwana w'intama bafite inanga n'inzabya ziza habuzuzuye imibavu ngo nuko baririmba indirimbo shyabati nubwo kwirekwa igitabo no kumena ibimenyetso gifatanyije kuko watambwe gutambwa ngo nuko bambwa yabaye igitambo cyatambiwe ibyaha by'abari mu isi bose rero Yohana yitegereje Yesu amubona nk'umwana w'intama wandi magambo Imana ashaka kumwereka yuko nubwo Yohana gize ubwo bakabantu bagiye guhura n'ibibazo ariko hari uwabapfiriye kandi uwo wapfiriye ufite uburenganzira bwo kubasha no kubakiza niyo mpamvu yagomba kuba ari ubasha guhishura amabanga yose y'Imana yari ifite kuko Imana ni yizi imigambi ya Satani ikaba nayo idufitiye n'imigambi myiza nako yabwiye abisere bajyanwa i Babuloni muri ya myaka 70 Yeremiya yarabihanuye avuga ngo nzibyo nibwira nzabagirira na amahoro si bibi kugira ngo mbaremo mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma urikuvuga ngo iby'Imana twibwiraho ni byiza ariko Satani ibyo twibwiraho ni bibi ibyo byose rero Imana ikaba ariyo ibizi ikaba yarashaka guwaza kumena ayo mabanga hanyuma mu bizima igituma nta n'umwe wabonetse nuko nta n'umwe wabonetse aza gucungura umuntu mu bakuri igituma nta wabonetse nuko n'ubundi nta wugeze aboneka aza gucungura umuntu yewe mwisi nawe nta wabonetse kuko nta wacunguye umuntu ni kuzimu muri abo bera bari barapfuye nta wari waracunguye umuntu gituma Yesu ari wabonetse nuko ari we wagomba kubabwira ibyo kuko ari nawe wapfiriye wabacunguye impamvu Yohana rero yabonye ari umwana w'intama gusa n'uwatambwe ashaka kwerekana ko ari wapfiriye abari mwisi ya tugiye kwiga ku kintu cyitwa amahembe arindwi n'amaso arindwi icyambere tugomba kwibaza ese umubare karindwi ushatse kuvuga iki icya kabiri ihembe risobanura iki ese kuki ari amahembe arindwi kuki wana tavuze ngo arafite ihembe rimwe cyangwa abiri nk'intama zisanzwe icya gatatu kuki atavuze ko yarafite amaso abiri kuko n'ubundi yaravuze ko ari umwana w'intama akavuga ngo narindwi kuki hagarukamo uyu mubare karindwi ese message Imana yashaka kuduha twebwe abiki gihe toro rya Kristo kugira ngo tubashe gukomera muri iyi nzira ni iyihe turahera ku kintu cyitwa ihembe icyambere iyo tugiye muri Bibiliya ihembe risobanura ibintu bine ubwo tugiye mu buhanuzi noneho byimbitse icyambere ihembe risobanura ubwami cyangwa se umwami icya kabiri ihembe risobanura ubutware icya gatatu ihembe risobanura imbaraga icya kane ihembe rigasobanura ubushobozi nibi bintu bine ihembe risobanura ubwami ubutware imbaraga ubushobozi buri imbaraga n'ubushobozi si kimwe shobora kugira imbaraga ariko nta bushobozi mfite shobora no kugira ubushobozi ariko nta mbaraga mfite ubushobozi butandukanye n'imbaraga shobora kuba mfite ubushobozi ariko imbaraga zo gukora ibyo ngibyo nshoboye ntazo ufite noneho ubwo no kuvuga ngo igihe cyose uzasoma ijambo ry'Imana ukabona n'ikintu cyitwa ihembe uzatumenya ngo iki Imana ashatse kuvuga ni iki ngiki ubwami ubutware ubushobozi imbaraga urugero kugira ngo tubone uko twinjira gusobanura ibyari amahembe arindwi iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 8 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 27 cyangwa se uhere ku murongo wa 20 ko niho babyumvikanisha neza ariko ngiyewe mere ku murongo wa mbere Daniyeli yeretswe inyamaswa ebyiri impfizi intama y'amahembe abiri ineshwa n'isekurume y'ihene ifite ihembe rimwe ngo rinini riri hagati y'amaso yayo
ngagiye kona bonise yagiye kona bonise kurume ihaniraje ikubise ya mfizi ntama irayisekagura irayisiribanga ngo ntagira indi nyamaswa nimwe ifite imbaraga yaza kuyikiza ngira yica imaze kuyica ngise kurume ihene irakura iragara ikurisi yose ngariko na washize ya gitoya rya hembe riri hagati y'amaso yayo yari ifite riravunika mu mucimbo cyaryo hamera ndi mahembane none marayika Gabrieli aje kumusobanurira dore ukuntu yamubwiye yaramubwiye ngo impfizi y'intama y'amahembe abiri wabonye nibo bami b'abamedi n'abapirisi no kuvuga ngo ira mfizi y'intama ihembe rimwe bwari ubumedi ihembe rya kabiri n'abapirisi ihembe rimwe ni Dariyo wayoboye ubupirisi wayoboye nako ubumedi ihembe rya kabiri ni Kuro wayoboye ubupirisi none iri mfizi irasekuruma y'intama yaramubwiye ngo nubugira iki aramubwira ngo uko wabonye izigasiko eh yasekuruma y'ihene sekuruma y'ihene yaramubwiye ngo nubugira iki aravuga ngo riri ahembe hagati y'amaso yayo ngo ni umwami wabwo wa mbere ariwe Alexandre Rogara uyu Alexandre ni we umwami wa mbere wayoboye ubugira iki wagiye kubona bona ya sekurume y'ihene iraje kubise ya mfizi y'intama irayica hashize iminsi rya imbere avunika mu kimbo cyaryo ya mende mahembane aramubwira ngo kuriya wabonye rivunika ni igihe umwami azabapfuye ubusobanuro mbega ni ukubapfuye kuriya wabonye ya mende mahembane n'abajenerali be bane b'ingabo bazigabanya ubwami bwe abo bajenerali koko bigabanyije ubwami bwo bugira iki Alexandre amaze gupfa ubajenerali umwe yitwa Cassandre undi yitwa Rizimaka undi yitwa Ptoleme undi yitwa Seleucus nibo bigabanyije ubwami bwo bugira iki icyo twa turi gusobanura ikivuga ngo ihembe risobanura iki ubwami ubutware ubushobozi n'imbaraga ubugira iki turabize bwagize imbaraga kandi bwari n'ubwami bwari bufite ubushobozi ubu medire ubupresi nibwo bwakubise Babuloni buyikuraho aho bashatse kuduwishusho ya bya bindi bine twatuvuze ubwami ubutware ubushobozi imbaraga kandi bavuze ku mahembe kuba ngo ari amahembe na abami icya kabiri ubwo twatuye gusobanura no ku bami bisi tujye kukakabika baza ngo none se kubirebana n'itoro rya Kristo hari ahantu bigereranya abakozi imana nk'amahembe iyo tugiye mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya kabiri umurongo wa mbere ubwo ndashaka kuvuga abantu babiri Imana yagiranyije nk'amahembe Samweli na Dawidi none muri iki gitabo cya mbere cya Samweli ibice biri umurongo wa mbere ugasimbuka ajya no ku murongo wa 10 na 11 iki ni igihe Hana yari amaze kubyara Samweli murabizi ko Hana yamaze ikini cyane yarabuze urubyaro amaze kubyara Samweli yamujyanye ishiro asubira gushima Imana no kumusigayo ngakorera Imana yavuze amagambo y'ubuhanuzi akomeye yaravuze ngo umurongo wa mbere yaravuze ngo umutima wanjye wishimira Uwiteka ihembe ryanjye rishyirwe hejuru n'Uwiteka akanwa kanjye kagukiye kubanzi bawe kagukiye kubanzi banjye kuko nejejwe n'agakiza kawe iri hembe yavugaga ni Samweli none umurongo wa 10 na 11 yaravuze ngo abarwanyi Uwiteka bazavunagurika azabahindiraho ari mu ijuru Uwiteka azacira bakomera y'isi imanza kandi umwami we azamuha imbaraga azashyira hejuru ihembe ry'uwo yasize amavuta uyu ni Samweli kuvuga ngo abarwanyi Uwiteka nuko ashaka kwerekana ko bazarwanya Uwiteka bari kurwanya Samweli agare ni kurwanya Imana aravanga ariko bazavunagurika ngo Uwiteka azabahindiraho ari mu ijuru ngo kandi azacira bakomera y'isi imanza ngo umwami waza ngo ngazashyira hejuru ihembe ry'uwo yasize amavuta uwo ni Samweli kuvuga ngo Samweli yabaye ihembe ry'ishyanga rya Isiraheli none twabonye ko ihembe risobanura ubwami ubutware ubushobozi n'imbaraga none tugiye kureba ese Samweli ibi yarabifite Samweli ibi bintu yarabifite koko Bibiliya itwereka ko Samweli yakoze imirimo itatu muri Isiraheli icya mbere Samweli yari umutambyi wa Isiraheli icya kabiri aba umuhanuzi wa Isiraheli icya gatatu aba
aba n'umucamanza wa Isiraheli. Ibi byo nyine biragaragaza ubushobozi, ubutware, ubwami, imbaraga Samuel yari afite. Niwe wari ihembe ry'Abisiraheli. Deja handa we yarabyivugiye ko Imana imuhaye ihembe. Hanyuma Samuel murumva imirimo yakoze yari imirimo ikomeye. Yabaye umwami, niwe wari umucamanza wa Isiraheli, aba umutambyi niwe watambiraga Abisiraheli, yewe aba n'umuhanuzi wa Isiraheli. Ibi bigaragaza ubutware, ubwami, ubushobozi ndetse n'imbaraga. Tujya kuri Dawidi. Dawidi yadusomye igitabo cya mbere cya Samuel igice cya 16, tubona ko mu kwimikwa yimikishijwe amavuta yo mu ihembe. Haratubwira ngo Uwiteka abaza Samuel ati uzageza he kuririra Dawidi Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isiraheli. Uzuza ihembe ryawe amavuta ngutume kwa Isayi w'i Betelehemu kuko mu bahungu be niboneyemo uzaba umwami. Noneho umurongo wa 13 baratubwira ngo nuko Samuel yenda ihembe ry'amavuta ayamusukiraho imbere y'abakuru be nguhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akageza kuri Dawidi cyane. Uvuga ngo Dawidi amaze kwimikishwa amavuta yo mu ihembe yahisaba umwami wa Isiraheli, ahita agira ubutware, ahita agira ubushobozi, ahita agira n'imbaraga. Niyo mpamvu batubwira ngo uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akageza kuri Dawidi cyane. Kuva icyo gihe Dawidi yatangiye kujya mu ishyamba akarwana n'idubu akayica, akarwana n'intare ayivanamo abana b'intama yatamiye akaba yakura mu kanwa. Ibyo bigaragaza ubutware, ubushobozi n'imbaraga byarangiye Dawidi abaye umwami wa Isiraheli. Kuko niyo dusomye mu gitabo cya Zaburi, Zaburi y'ijana na 149 umurongo wa 13, aha naho Dawidi yarongeye agaragaza neza yuko ari we hembe rya Isiraheli. Yaravuze ngo kandi Uwiteka yashyire hejuru ubwoko bwe ihembe, nibyo ashimirwa n'abakunzi be bose aribo bana ba Isiraheli, ubwoko bumuri bugufi. Urumva Dawidi we arivuze ubwe ko Uwiteka yamushyire hejuru ihembe kuyobora ubwoko bwa Isiraheli. Nono aha bashatse kutwereka ko umuntu wese wubaha Imana, Imana ijya imugira ihembe rikomeye. Ubu twinjiye mu kintu cyitwa ihembe. Ni ikintu gikomeye. Kubera iki? Ntimwumva ko Imana ikoresha amahembe ikatugira n'amahembe yayo? Satani nawe arayakoresha. Kuko nk'iyo tugiye kureba tubona mu ijuru Imana ifite imitwe yikorera myinshi, ibizima, abakuru, abamarayika. Iyo ni imitwe ikorera Imana mu ijuru. No mu isi n'itorero rirahari kandi Imana igira abakozi benshi. Hanyuma mu isi Satani niwe afite imitwe imukorera. Umutwe wa mbere ni umutwe w'abadayimoni aribo bazanye nawe igihe yirukanwaga mu ijuru. Umutwe wa kabiri ni abapfumu, uwa gatatu ni abarozi, uwa kane ni abakonikoni. Agira imitwe myinshi imukorera nawe. Hanyuma muri iyo mitwe Satani afite harimo umutwe ukoresha imbaraga zihembe. Umutwe w'abapfumu. Uvuga ngo umupfumu yagutumye ihembe ry'abadayimoni kugira ngo rizakurekure. Icya mbere bisaba umuntu ufite iyo mpano Imana yamuhaye yo kwirukana amahembe y'abadayimoni. Iyo bitameze bityo bisaba abanyamasengesho baza kukuryamaho biyirije ubusa, bakuryamaho iminsi bari kugusengera ngo ihembe rikuvemo. Iryo ni ihembe ry'abadayimoni abapfumu bakoherezaho, kandi iryo ryakugezeho niripfa kuvamo. Iyo ritakwisha uko iteka ryose ubundi bari kohereza bagiye ngo rikwice. Akenshi bashaka ubwonko cyangwa umutima. Hanyuma harigeriza Imana ikagukingira ukuboko ntirikwice. Ariko ugasanga hari abantu benshi babana naryo, ugasanga muri we arahura n'umuriro umwotsa mu mubiri hashya. Iyo bitameze gutyo ugasanga ararwara umutwe wanze gukira, ugasanga umugongo we waravunitse ntukira, arawivuza bakamushakamo indwara bakayibura, ugasanga amaguru nayo aramurya, ubwo riba ryarafashe mu maguru, ugasanga harigerije rigafata mu gituza, agahora atonekana igituza cyose, yaca no mu byuma bakabura indwara. Hari igihe rikora mu buryo bwinshi, keretse Yesu afatanyije n'abakozi be nibwo rikuvaho. Uwo ni umutwe w'abapfumu wohereza imbaraga zihembe
ziri satanike ni nako ni Imana yafasha abayubaha itugira amahembe kandi twebwe uburyo Imana tugize turi hejuru y'amahembe yose abapfumu abakonikoni bega ya mahembe yose tuvuze uwizera Kristo Yesu kuko tubonye ko Samuel yabaye ihembe rya Israheli Dawid ihembe rya Israheli n'uyu Musa bizera Kristo Yesu yatugize ihembe riri hejuru y'amahembe yose y'abapfumu tugaruka gatoya ndiye kwinjira ngo nangiye kubwiriza ariko gatugaruka gatoya nkwifurije kutatezuka no kudacika intege no kutareka kwizera uwo nkembe rya Kristo uri umuntu udasanzwe uri umuntu ukomeye cyane tumaze kubona ko ihembe risobanura ubwami ubutware ubushobozi n'imbaraga tugiye kwibaza kuki noneho Yohana yabonye ari amahembe arindwi ari kuri Yesu kuki haje mu mubare karindwi uvuga ngo umubare karindwi usobanura umwuzuro w'Imana ikintu gishyitse imbere y'Imana ikintu mbega ikintu cyose Imana yemere kavanga ndacyemeye ikintu cyo ikimenyetso no mubare karindwi buriya hari nabantu bahamagaye babagira babakoze Imana ariko bahanura koko akenshi ajya guhanura ariko abonyura mubare karindwi ubuhanuzi bukaza gukomeza kurwana nabwo agahanura rukura mubarusha utaje ntashobora guhanura karindwi gasobanura umwuzuro w'Imana kuba Imana igaragaje Yesu afite amahembe arindwi yari ishatse kwerekana ko nubwo isi Satana ayifite ashaka kubabaza abantu ariko hari umwana wayo umwami w'abantu ubwo imaje kwerekana ko aya mahembe arindwi nuko Yesu ni umwami ushyitse imbere y'Imana icya kabiri imbaraga afite nta zindi imbaraga ziri hejuru y'izi Desha yaramaze gupfa azutse hanyuma Imana igaragaza ibyago bigiye kuba ku batuye isi hanyuma imaze kubigaragaza ishaka kwaza kumena ayo mabanga Yesu wamaze gupfira abatuye isi agahabwa ubutware n'ubushobozi n'imbaraga kuko bitubwira ko amaze kuzuka Imana amaye ubutware ubushobozi imbaraga byose bimushyiraho ni wowe nyine wagomba kuza gukiza bari mu isi kandi akaza afite imbaraga zishyitse imbere y'Imana none umubare karindwi ari amahembe arindwi kubaje umubare karindwi bishatse gusobanura ngo ubwami bwa Kristo burashyitse imbere y'Imana ni ubwami butaneshwa n'icyo ari cyo cyose icya kabiri ni ubwami butazarangwamo icyaha butarimo ikibi buvuga ngo Imana irabwemera kuko Imana izirana n'icyaha bishatse kwerekana ko ubwami bw'umwana wayo ni ubwami yemera butazarangwamo ikibi butazarangwamo icyaha icya kabiri budatsindwa aje kuturwanirira aje kurwanira itorero rye kuvuga ngo ubwami bwa Kristo ni ubwami butajegajega uyu munsi buri mu itorero ariko ni mu buryo bw'umwuka ariko hari igihe buzajya kumugaragara niyo mpamvu Imana yagaragaje ari amahembe arindwi Yesu yari afite ejo kugaragaza ko Yesu ari umwami w'abami icya kabiri ko ubwami bwe ibwemera kuko nta kibi kizaburangwamo nta cyaha nta gupfusha nta kubabara nta gutaka nta kurira nta maganya nta byago nta makuba Imana ishatse kwerekana ko mu bwami bw'umwana wayo nta bizarangwamo aho ushobora gutuva ngo none se uyu munsi ntago duhura nabyo yes turacyari mu isi kandi bigaragaza ko iyi si ni ya Satani wiyoboye aracyatubabaza ariko ubwami bwe turimo kugenda tujyamo ibyo ntibizabamo kandi kindi Satani nta mbaraga nta gushoboza afite hejuru ya Yesu Yesu ni uri hejuru ya byose. Abafilipi igice cya kabiri murongo uhereye ku murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 11. Haravuga ngo Imana yamushyize hejuru y'ubutware bwose. Kuko uhereye ku murongo wa 5 avuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugara guhimbata agira isho y'umuntu. Kandi amaze kuboneka afite isho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa urupfu rubi rwo kumusaraba none mu murongo wa 9 hatubwira ibintu birindwi bigaragaza icyubahiro cy'ubutware bwe n'ubwami bwe yahawe haravuga ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane cyo ni cya mbere icya kabiri ikamuha izina risumba yandi mazina yose icya gatatu kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu icya kane ari ibyo mu ijuru icya gatanu cyangwa ibyo mu isi icya gatatu cyangwa ibyo mu isi y'isi icya karindwi ngo kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari uwiteka ngo Imana data twese ibihimbarizwa Abefeso
igice cya mbere uhera ku murongo nibuza wa 19 kumanuka hasi cyangwa uzahere nibuza ku murongo wa 14 Imana mushyejeje ubutware ubwami ubushobozi ngo uretse ngo n'izina rivugwa muri kigiye gusa ahubwo no mu gihe kizaza aha rero kuba Yesu yagaragaje afite amahembe arindwi Imana ashaka guhumuriza abatuye isi ko hari uwamaze kubapfira kandi afite ubutware afite ubushobozi afite imbaraga kandi ubwami bw'Imana ibwemera azanesha uwo mwanzi ushaka kukubabaza ushaka kumbabaza Imana ishimwe cyane ngumu bare karindwi ngayo amahembe arindwi ngibyo byo Yesu yarashase kugira ngo aduhishurire icyakabiri tugeze ku maso arindwi amaso arindwi byari bishatse gusobanura ngo Yesu arareba byuzuye bega uwo mwami uje kutuyobora kandi duhagarariye ni nawe uzareberera ubwo bwami bwose kandi kureba kwe arareba hose kureba kwe kuruzuye ntacya hishwa nikimajeje kuvuga ko aje kutureberera kandi azaturebera ku buryo ahantu hose azabareba aho satani yaturuka iyo dusomye mu gitabo cya mbere cy'ingoma igice cya 16 murongo wa 9 haratubwira ngo amaso y'Uwiteka ahuta cyane kureba isi yose impande zose kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera abafite imitima imutunganiye nuko ngo uyu mubare karindwi kwese agaragaye afite amaso arindwi Imana ishatse kurekana ko bwa bwami ahawe kuza kuyobora ari na uzaburebera kandi azaburebera byuzuye kandi amaso azaza acuragana ku isi ari gushaka kurengera abafite imitima imutunganiye kubungo amaso Yesu ahora jarajara hirya no hino ku isi arimo arareba ninde muntu ufite umutima untunganiye ngo ngaragare satani ko ndi umunyamaboko kumurengera Zaburi ijana na mirongo itatu n'icyenda murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 12 Dawidi yaravuze ngo Uwiteka warandondoye uramenya uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira ujurondora imigendere yanjye n'imiryamire yanjye uzi inzira zanjye zose kuko ijambo ritaraba ku rurimi rwanjye uwamaze kurimenya rwose Uwiteka ungose inyuma n'imbere ushyizeho koko kwawe kumenya ibikomeye bityo n'igitangaza kinanira kuransumba simbasha kukugeraho none umurongo wa karindwi aravuga ngo ndahungira umwuka wawe he ndahungira mu maso hawe he nazamuka nkajya mu ijuru iyo nasasa uburiri bwanjye kuzimu uriyo nakwenda amaba y'umuseke ngatura kumera y'inyanja aho naho ukuboko kwawe kwahashorerera ukuboko kwawe kw'iburyo kwahamfatira nakubwira ni ukuri umwijima niwo uri buntwikire umucyungo se uhinduka umwijima aravuga ngo n'umwijima ntawo ntugira icyuhishwa ngahubwa ijoro riva nk'amanywa umwijima n'umucyo kuri wowe ni kimwe ahangaha bashatse kutwereka Dawidi nawe ashatse kugaragaza ko amaso y'Uwiteka amaso ya Yesu ntahantu wahihisha ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ikintu cyose umuntu akora Yesu abakireba Satani ibyo akora byose Yesu ababireba niwe utureberera mu bwami bwe ni nawe ubucunga ni nawe ubureberera kandi ni umunyamaboko afite imbaraga afite amahembe arindwi afite ubushobozi afite ubutware afite imbaraga nta na kimwe wakora Yesu atazi reka nkubwire ngo amarira urira Yesu arayasi wa musozi wazamutse ujya gusenga nubwo atavuze ariko yarakubonye mu buriri bwaho urira Yesu arabizi ibyaha ukora byose arabizi amanyanga yawe yose arayazi nta na kimwe kuko ubwami bwaraburebera bwose najyaga numva umuririmbyi kera arebaga ngo yitegereje akani mu murwa w'Iyeriko yitegereje Ananiya n'umugore we Safira yitegereje Dawidi mu nzu yo hejuru ari marunguru ku mugore wa Uriya Uwiteka arareba ntagira icyahishwa nta Yesu ni urebera hose kandi bavuga ngo Uwiteka wumve ngo ni Yesu kuko ni kuko batubwiye mu Bafilipi
ngo kugira ngo indimi zose zamye ko Yesu Kristo ari ko ari uwiteka ngo ubundi Imana data twese ihimbazwe uwiteka arareba ntagira icyahishwa kuba afite amaso arindwi nuko ari we ureba utagira icyahishwa kureba ko kuruzuye ntago ari nkatwe twe tureba ibiri imbere by'inyuma ntitubibone tukareba tukagarukira kuri uriya musozi niturenze inyuma musozi Yesu arareba agahera mu bworo bw'ikirenge akazamukagira mu bwonko bwawe akamenya ibyo umutima wibwira ukagambira mbega arabizi byose kango komeze nkubwira ngo komeza wizera uyu mwana wowe hembe rya Kristo nubwo Satani yakurwanya ariko Yesu arahari kandi ubwami bwaraburebera niwe nyiri ubwami kandi anaburebera Yesu arakuzi ndumva twaba dusubikiye ahangaha hanyuma uko Imana izadufasha tukazagaruka ariko ndagukomeje mu izina rya Yesu amarira Yohana yarize yavuye mu gisubizo cyacu yararize ari kwibaza uwaza kumbura kiriya gitabo akatumenera aya mabanga y'ibi birimo gukorerwa mu isi nidukomeza hirya tukabona ibimenyetso umwana w'intama atangiye kumena muzasanga ari ibi byago turi gusohoramo muri iyi minsi byose kandi Yohana yarabonye nta ubonetse waza kumena amabanga kujya gitorore menye ibi bintu n'abari mu isi babimenye bakuri bashaka umwana w'intama uherutse gupfa Yesu bamwizere abarokora ibyo byago n'amakuba Icyo cyamurijije ariko turashimira Kristo Yesu ko mu marira ya Yohana habonetsemo igisubizo cy'abatuye isi habonetsemo igisubizo cy'itoro rya Kristo niyo mpamvu Yesu yumvise ngo rizari mubwira ngo wirira Yohana wirira dore ntari umuryango wa Yuda igishitsi cya Dawidi araneshije ngo abumbure igitabo kandi ambe n'ibimenyetso bintu gifatanyije Mana ishimwe cyane rero nawe nakubwira ngo wirira intare y'umuryango wa Yuda igishitsi cya Dawidi yaranesheje ubwami nubwe kandi araburebera amaso y'Uwiteka ahuta cyane kureba isi yose impande zose kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera abafite imitima imutunganiye niba ufite umutima utunganiye Imana nagiye nkubwire ngo humura uko kw'Imana kuraje twatirimo kwiga icyice cya gatanu cy'ibyahishuwe twigamo bino bintu bine ese iki gitabo kivugwa cyari mu kw'Imana ni ikihe Ese bimenyetso byari aya magambo yaracyanditsemo ibi byari bicyanditsemo byanditse imbere n'inyuma ni ibiki byari bihe twabonye ko hari wuzemo amaganya gutaka umuborogo ibyago amakuba amarira kandi tujye tubibaza none se byarebaga abandi byarebaga Yesu azabicama agiye kuva mu isi mu ijuru ngaze mu isi aza kubambwa cyangwa byarebaga twebwe twabonye ko byarebaga twebwe abatuye isi hanyuma icyanyuma twa turimo kwiga ni iki kibaza ngo kuki Yohana yabonye Yesu afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ese message Imana ashaka gutanga kuri twebwe ngo dusobanukirwe turushaho kwizera Imana ni iyihe tubonye ko Imana ashaka kwereka Yohana nubwo Satani isi yayigaruriye ashaka kuyibabaza ariko hari umwana wayo wazutse kandi uwo mwana wayo afite ubutware afite ubwami afite ubushobozi afite imbaraga icyakabiri ramaso arindwi tubonye ko Imana yakumwereka ko uwo mwana w'intama ari na uzareberera ubwo bwami Satani atazigera ashobora abari mu bwami bwa Kristo kandi koko itoro rya Kristo ngo ryubatse ku rutare naha amarembo y'ikuzimu ngo yazikuka yari hagurukira ntabwo azarishobora niba koko ufite umutima utungana Imana nubwo Satani haguruka ntabwo azagushobora Imana ibaho umugisha hanyuma reka dusheshemire Imana tubwire Imana ngo Mana udukomereze kuba iheme ryawe Mwami Yesu turagushimiye kubwo ijambo ryawe ryiza duhaye ijambo ryawe ni ryiza tugushimira ububwire ubukomeye waduhishuriye tutari tuzi ubu ni ubuhanuzi budusohoye twebwe abo muri iki gihe cy'imperuka muri iyi minsi ya nyuma igitabo cy'ibyahishuwe abantu benshi bagifite inyota kugira ngo basobanukirwe ibikirimo turagushimira gukomeje kuduhishurira ubwire ubukirimo niyo mpamvu dusengeye n'umuntu wese ukurikiranye ubutumwa bwiza n'undi uzabukurikirana buzagira aho nyuma y'imyaka igihumbi buzamugirira umumaro kandi turagushimiye kudusobanukira igice ukaba utuvanye mu rushijo twari dufite tukaba dusengeye n'umuntu uvisha ubutumwa warugezaho yihebye yumva ko Yesu yamutaye tubonye ku bwami n'ubwawe kandi nta kizigira kibonesha fita amahembe arindwi n'amaso arindwi uratureberera aho turi wose uratureberera
Satana hajarajara nk'intare yivuga amaso yawe aduhoraho imisi yose. Turamusenye ngo nakomere kandi arusho kwezwa no gutungana kuko kwawe kuzagaragara ku buzima bwe. Turagushimiye kumvisha gusenga tubyambaje twize mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Hanyuma zinyigisho gitabo cy'ibyashoye cyose kuko twabivuze ni kuri YouTube channel yacu yitwa Revelation Ministry. Ubwo ushaka kurikirana izinyigisho zose kuva ku gice cya mbere kuzamukuza uzagenda bireba, ariko naha turacyahari kandi tuzakomeza gutambutsa ubutumwa bwiza. Imana ibahe umugisha cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Amen.